Wanjye yaraburoze, amugira agahinda kose. Oya, none ikirenze, nanagushakiye n'ahantu ukwiriye gukorera uwo muhango wo kumuporoporeza. Umva yuko uri imbwa gusa, nta n'ubushobozi wari ufite bwo gushaka aderesi. By'ukuri wari propose. Niga bisa nkaho nari narirongoreye. Yarirongoye. Bisa nkaho nari narirongoreye, nari narishakiye umugabo. Babyita kwishakira, kuko ntabwo yanshatse, urumva? Mu by'ukuri rero ndashimira Imana ko bitigeze bigera ku rwego manika akaboko nkagira gutya nkavuga ati: "Njye Jackie nemeye kubana na kanaka." Hareruya, amina. Kuba Imana yigaragaje hakiri kare bitaraba ibindi bindi, njye nabishimira Imana. Njyewe Jackie, ukuntu nteye, icyo nzageraho cyose, uko nzaba meze kose, Abanyarwanda bagomba kumenya. Oya, reka nkunganire gatoya, reka nkunganire gatoya Reka kugira ngo nkunganire mbere yuko tukoza ibindi bibazo. Reka nkunganire. Urumva, ikintu cyabaye ni ikintu cyiza mbere, ariko giherekezwa n'ikintu kibi. Jackie yarateretswe, urumva, nk'umukobwa nyine nk'abandi bakobwa, nk'uko umukobwa ateretwa. Yararambagijwe, yarashimwe n'umukobwa wanjye ufite uburere. Urumva, ibintu tubiganiraho, amafamiye araterana, umuhungu ati: "Reka muterere ivi." Araritera. Umwana wacu nawe yagize gute? Yashimye. Ariko nkari nk'ibintu mpamenye aha kuri kamera. Urumva, ntabwo najya kubaza umukobwa wanjye ngo umukwe wanjye akurongora ate? N'ibyo nabyo, urumva, ni mu bintu byari bibangamiye iki umukobwa wanjye. Urumva, ikindi, umukwe ishusho yajemo, ishusho yaje guhinduka bitewe n'icyo yashakaga kugeraho. Urumva, umukwe Ubundi urizana hano ukamurikira hano. Umukwe yaragiye. Ni hano byari byiza kurushaho. Aza kurambagiza.